Ngo Hezekiya agezeho arasenga, arasenga kuko umwami yari yambwiye ngo naze igihugu cye ngo ni cyiza kimukorere, nabyanga apfe. Hari igihe wumva imbaraga z'umwijima cyangwa se abantu bo mu isi bakubwira ngo ngwino tukujyane, ngo ujye ukora ibi n'ibi, ngo uzatera imbere, ariko ukumva ni ibintu byo kukugura kugira ngo ujye uhora ubabaye kandi wari ufite amahoro yawe atarimo imbaraga z'umwijima, atarimo Satani, kuko Satani ntajya ahemba, Satani aragora. Satani niba umukoreye agusigira ikibazo cyane kizakuzonga, ntuzigere wishima iteka na rimwe. Niba ufite abana, niba warabyaye abana umunani ukajya kumukorera, azakubwira ko uzi umwana w'imfura cyangwa se n'uw'umuherezi bose bazapfira rimwe, bagapfa nk'igitambo. Igihe cyose abo bana bapfuye, iteka uzahora wishinja urubanza, kandi na Satani azahora abakwibutsa kugira ngo utazishima iteka, kuko uramutse wishimye wabyibagirwa ejo ukanakizwa, ni ugasanga Imana ukakira umucyo. Rero Satani ntajya kureka ngo akubwire ngo aguhaye ibyo ushaka ngo ugire amahoro.